umugabo witwa Nibizi yasanze bari gukinira ku nsina yeze ari abana benshi. Noneho mu gihe cyagiye kubakubita bamwe bariruka kuko aribo bari bari bakuru kuri bo. Noneho uyu we kuba yari akwirukura byabaye bike yakuriwe abamukubise umugeri ngo bagufashe mu gishishiro. Uwo mugeri bamukubise guhagaze nyuma kugenda gurangiriza muri gamarama imbere yitumira mu rubavu. Noneho yamukubise umugeri. Yamukubise hano. Hano kugira abasohore baramubaze bamaze kumubaga. Ubwo biba ngombwa ko bategereza ko harafatana wenda mo imbere hagafatana kituma neza biranga. Ubwo bimaze kwanga biba ngombwa ko inda yongera kubyimba kubera ko kwituma byari biri kwanga. The Zoom TV 24. Nitwe Ribaguza Marie Claire. Byagenze gute? Utuye ya kagari y'umudugudu? Umudugudu wa Keya kagari Terimbere umurenge wa Nyunda. Ikibazo cy'umwana wawe byagenze gute? Turabona ameze nabi ubu nta nubwo ameze neza cyane. Umugabo witwa Nibizi yasanze bari gukinira ku nsina yeze ari abana benshi. Noneho mu gihe cyagiye kubakubita bamwe bariruka kuko aribo bari bari bakuru kuri bo. Noneho uyu we kuba yari akwirukura byabaye bike yakuriwe abamukubise umugeri ngo bagufashe mu gishishiro. Inono rinini aba ariryo rifatamo aho yafatiye harabyimba. Maze kubyimba yari ari nimugoroba ndangije. Bana baza bari kureba kumbwira ngo aramukubise ndavuga kuva ko ari umubyeyi buraya yamukubise nk'umubyeyi ndo yamukubise nabi ngo bangombwa umwana ndamureka araryama bihenze mu gitondo umwana mbona yakumya kubabara amaso none yagukubise arahanyereka ngiye kureba nzanga ni mu gishishiro inono rinini nijyo ryafashemo harabyimba aho inono ryafatiye abariho hatimba ngo naragiye mu gitondo ndamubwira ati nibizi kugira ngo ubitire umwana gucyana kubera iki njyewe namukubise ndazi ko ndamukomubabaje none nicyo byagenda abari bahari baranyinga ati rero uyu mwana mubabarire ndumuvuze muri farumasi kwa kuba aramucamesha ahubwo mubabare umuvuze kuri mitiwere ubwo umwana yambaye inoti y'igihumbi ndagenda muvuza kuri mitiwere bamuha imiti hashize iminsi hahandu hejuru hasinanga habyimbutse kubera ko nari mfite ibibazo namaze igihe mvishije umwana bikubite mu kwa gatanu aho umugabo ajya mu bitaro abamaze koroherwa umwana mukuru dufite nawe agwara amezi abiri gusa anagwaye arembye cyane ubwo biba ngombwa ko mbura uko mbikurikirana uyu nawe mbona arembye mujyana kwa muganga najyaga kwa muganga buri munsi ku kigo nderabuzima aho amaze kumukubita urugo mugeri bakamuha imiti hafi amezi abiri naho ndi kumuvuza ku kigo nderabuzima aho bigira ndavuga ndarambiwe uyu mwana mbese arasiferi nigira igisenyi nimara kujya igisenyi bamunyuze mu cyuma bari kubaza umwana wanjye afite kuva bamukubita katari yagira ubuzima ngo nagaze igisenyi bangira mu bitaro bamaze kungira mu bitaro bitewe n'umuriro mwinshi yahoraga afite buri gihe mba mu bitaro hafi kimwe atari bibiri ngo bigeze nyuma umwana bamucisha mu cyuma kino gice cyo hejuru babura uburwayi barangije abaho agiye kigeze umwana mbona arandembanye nabwira abadogiteri kuri kure umwana ndembanye none bimeze ute yatambereza ordinasi njya kumunyuza mu cyuma ku gice cyo hepfo ngezeyo umudogiteri amunyujije mu cyuma abarambwe si kuba ari ko umwana mwagumye kumubana mu rugo atituma avuga ati rero mpamvu twamubanye najyaga ndamuvuza ku kigo nderabuzima buri munsi dore amaze agenda kuba abiri nandi kumuvuza ku kigo nderabuzima buri gihe imiti bari kurimo umuriro ugashira akanya gato ubundi gukaza dore mwaramutindanye urura rwageze aho rwangirika dore rwaratobotse tubwende ubwire umudogiteri wakuzanye hano muhite mumujyana mu Ruhengeri bamuhite bamujyana n'utamujyana iminsi barabapfuye ni ukuvuga ngo umugeri bamukubise watoboye amara uwo mugeri bamukubise guhagaze nyuma kugenda gurangiriza muri gamarama imbere kumvaga amezi abiri gose namuvuje mu bitaro ndi kumujyana ku kigo nderabuzima niko mo imbere hagendaga hari kwangirika sinamenya ko mo imbere hangiritse umwana ntiyitumaga igihe cyahagaze nyuma ajya arituma rimwe ku munsi ubwo agaze igisenyi rege kiragara none arafunga ndiyongera kwituma niho bahise batwereza mu Ruhengeri ageze mu Ruhengeri baramubaga ariko bitewe n'ibyo bibazo byose nagise byo kugwaza no kupfisha byatumije ndagirute ndibuka gusobanurira igisenyi ko bamukubise umugeri ubu mwana rero ameze ate yituma gute bigenze ubu yitumira mu rubavu baramubaza ubwa mbere tumaze kugera mu Ruhengeri tariki 12 bahita bamubaga bamaze kumubaga handi hangiritse ubwo urikumva buriya barahakebye barangije barahafunga bagira ngo kwituma biraza kwituma batageza ko arituma biranga agiye kwituma bikanga ngo ndirongerera byimba imaze kubyimba biba ngombwa ko ngaha kumusubiza ku rusita bamuhaga bwa kabiri babona gushyiraho kwituma mu rubavu ubu inda yarabyimbye cyane
cyoginda yabyimbye cyane niyo mpamvu yasemo ngakumusubiza ku site cyo gihe bamusubije none nagiye gupfa umugabo se wa mukubise wa mugere ubariye barafunzwe ari kuri polisi ya Kanama ubuse biroroshye kumuvuza ingorane zirimo n'iziki ngorane zirimo no kumuvuza kubera ko akitumira mu rubavu kandi naho ho bamukurangiho yitumiraga ubu hari kugenda hari kujya haraza hari kwangirika bite n'ibitambara ndi gushyiraho uko ari bitambara bisanzwe byo ndi gufura nganika byanamara kwanika byakuma ngashyiraho urifuza iki yifuza ko ubuyobozi n'ubundi bwagumya kumvasha umwana akavugwa agakira ubundi wakoze icyaha akakumya agakurikiranwa n'ubuyobozi mu cyiciro cya kangahe tuba mu cya kabiri ubushobozi se bwo kumuvura kumujyana i Musanze murawufite byo bihagaze gute ubushobozi bwo ntabwo nari mfite bwa karere kategetse bakabwiye ab'umurenge bamereze itike yo kunjyana bayima ejo ubwo nzigaje kumujyana mve ndi kumanza namufuriye imyenda yari yangirije yandushe iki kubabaza ni iki kugeza aho umugabo akubitiye umwana wenda sinzi uwo mugeri ngo wangana guhita ariko umugeri wangije amara y'umwana nabyo ubwabyo ni ubunyamaswa yewe ukimbabaje n'uyu mwana kuko niwe ndeba nareba ukunda ameze nakurikiza uburyo mu bana batanu ndabyemba nzigaranye tubiri gusa ngumva birambabaje uyu mugabo se basi yigeze anagusaba imbabazi byagenze bite icyo gihe abaturage nibo banyinginze akunganiye mu barengo ande kumuvuza muri farumasi ngo amuvuze kwa muganga kuva icyo gihe ndiyigeze yongera kumvasha najyaga ndamuhamagara namvashe akambwira ngo ibyo ngiye ngo ndanamukubise uri kureba ndamubwira se abaturage ko bari bahari uri kumara ayo mafaranga ndi bari bahari uri kunyinginga ngo ureke ngo umuvuze kwa muganga kuri mitiweli ngewe no mu ruhengeri ndamuhamagara naho ndihagira icyamarira ukurikije ibikorwa nk'ibi byo kwihanira urumva umwana yari yangije isina ariko birangira naho bamukubise kugera hafi kubura ubuzima wabwira icyo ababyeyi bakunda kwihanira niba umwana akosheje ubundi umuntu yakabukuye kumuhana ate bitabangamiye uburenganzira bwe cyangwa bitahungabanya n'ubuzima bwe ubundi guhana k'umubyeyi niyo mpamvu naravuze twenda yamuhanye nk'umubyeyi uyu mwana akoze ikosa ufata agakoni ugakubita ku kibuno ndukubitire kwica aho rero umva yaramukubise cyane ukurikije uko ingaruka byagize aho yakubitiye kwica kuko yaba atarakubitiye kwica barafashe agakoni agakubita ku kibuno aho hari yaziritse ubwo ni ukuvuga ko hariya niho yitumira umbwire namba apfundura twareba nta kibazo watwereka tukareba reka nze mbabereke kwihangana rwose buriya kwihangana aho yamukubise umugeri yamukubise hano ubwo aho tusobanure baramudoze bigenda gute hano kugira abasohore baramubaze bamaze kumubaga ubwo biba ngombwa ko bategereza ko harafatana wenda mo imbere hagafatana kituma neza biranga ubwo bimaze kwanga biba ngombwa ko inda yongera kubyimba kubera ko kwituma byari biri kwanga babona kumubaga bwa kabiri babona gushyiraho kwitumira hariya abaganga bakubwira ko hari icyizere yuko azakira abaganga barambwiye ngo nyuma y'amezi atatu nibwo bari guteganya ko ariho bashobora kurusubizamo ubwo buriya nyuma y'amezi atatu nibyo ndegereje ubu ngiye kujyayo none bambereza umwanzuro wo kuzasubirayo niba mwiza mu cyumba bakabona ndakindi kibazo kirimo ubwo buriya bazahita bambereza umwanzuro wenda yo kuzasubizamo sinzi umwanzuro waramba ngayihangane umuntu ashaka nko kugufasha yakubona ku zihe nimero zero karindwi umunani mirongo ine itatu gatatu karindwi icyenda gatatu iyo niyo nimero yawe wayisubiramo zero karindwi umunani mirongo ine itatu gatatu karindwi icyenda gatatu ihangane urakoze cyane samu urakoze.